Igihe bigaragara akagari ka Mutovu, umurenge wa Bugeshi. Ndashima kandi ndashima no kimwe nyakubahwa meya, umutima ufite abana ba Bugeshi ni beza, ugutangira amakuru ku gihe. Ndashima tubanye n'ingabo neza, tubanye n'iki neza, ndashima. Mwatwibutsa amazina yombi n'inshingano mufite ubu? Amazina yanjye ni Twizere Innocent and Sector Commander wa Reserve Force Bugeshi, ninjye ushinzwe umutekano mu murenge wa Bugeshi, nkaba nkuriye n'irondo mu murenge wa Bugeshi. Nk'umuntu wabayeho umusirikari ukajya no muri Kongo, waduha wenda ishusho y'uko hano urugamba hano hakurya rumeze, cyane ko muri hafi ya Kongo, y'aho urugamba ruri kubera. Ese amasasu mu kujya imbere cyane mwe mu telefone ko amasasu biba bimeze, nk'umuntu wabaye umusirikare waduha ishusho y'urugamba ruri kubera hano hakurya? Umbajije ikibazo gikomeye kuko sindi ku rugamba. Icyo kibazo wenda cyagombye kuba kiri gusubizwa wenda n'umuyobozi w'ingabo, ariko twebwe ndajya gusubiza nkuru ku ruhande nk'umuturage. Mbona amasasu turayumva, tukabona indege iza kurasa, tukabona amasasu aturagurika, ariko ntitwavuga ngo, sinavuga ngo ufite ingufu ninde cyangwa se udafite ingufu ninde. Icyo tubona twebwe ni amasasu agwana, kandi twebwe ibyo ni iby'abakongomani. Icyo twitwaye ni uko u Rwanda rwacu rufite umutekano, tukaba tunezerewe. None nk'umuntu ushinzwe umutekano, ntabwo wenda abaturage bamwe na bamwe abaturi hano umupaka, twumvise ubushize hari uw'isasu ryavuye muri Kongo ari umunyarwanda rimusanga mu Rwanda, riramufata, riramukomeretsa. Ese nk'abaturage banyu, ese nta bagaragaza ubwoba, cyangwa mwe mukorana nabo mute mu gucunga umutekano? Ukuvuga ngo isasu ryaturutse muri Kongo riraza ryaba ryakwangiza hano, ntabwo byigeze biba hano muri uwo murenge, ariko binamutse binabaye nta n'igitangaza cyaba kirimo. Isasu ryatabanyeka rikagenda rikica uwo ritagombye kwica, nta gitangaza byaba birimo. Ariko twebwe icyo twizeraho ni uko twebwe tuzi ko dufite umutekano, ingabo zacu zirahari, abaturage nabo ubwabo bazi ko bagomba kwicungira umutekano, bakora irondo amanywa nijoro. Ndumva nta kibazo dufite ku cyerekeye umutekano. Hanyuma uravuze ngo waje uri premier sergent, watashye ryari? 2012. Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 40, 53. Hari abo muziranye mwabanye iriya utekereza ko n'ubu bakiriho? Urumva ni igihe ni kirekire, nta communication ihari yo kuba tuvugana, ariko ndakeka niba batarapfuye barahari. Nsengiyumve Manuel. Mutuye hano? Dutuye hano haruguru ya Kabuhanga. Ariko mugaragaje ko mukorana n'inzego z'umutekano neza, mubikora mute? 100%. Ubwo iyo tubonye ikidasanzwe tumenyesha inzego za gisirikari. Kidasanzwe kimeze gute? Ubu dushobora kubona umuhanzi aturutse hariya, mbese nk'umuntu uvuye hakurya yagera muno haba tutamuzi, tukamubaza ikimugenza, tukabwira inzego zidukuriye. Mukazibwira ngo iki? Ni ukumufata, yaba atagira ibyangombwa tukamushikiriza ubuyobozi. Ubusanzwe ukora iki? Yewe ndi reserve. Reserve. Nose ko twumva ngo hano hakurya haba urugamba, ese abaturage ba hano muba mutekanye nta kibazo? Turatekanye, umupaka wacu urarinzwe, nta kibazo dufite. Ntabwo muba mufite ko ibisasu se bishobora gukomeza kugwa hano mu Rwanda, cyane ko mu minsi yashize hari isasu rigeze kugwa ku muturage muri aka karere? Iyo rimuguyeho tumenyesha inzego z'ibanze, zarangiza nazo zikakora inshingano zabo. Ubu hakurya bimeze bite? Hakurya ni ukwirirwa katanyama zitera ibisasu guco gusa. Nta bwoba muba mufite se? Nta bwoba dufite. Mubishingira kuki se kuba nta bwoba mufite? Dufite ingabo zirinze umupaka igihugu cyacu, urumva rero nta bwoba tuba dufite. Iyo tubonye umuntu udasanzwe aturutse hakurya, turamufata tukamushikiriza inzego. Hano imirimo irakomeza uko bisanzwe? Irakomeza, guhinga turahinga, imirimo zisanzwe turazikomeza, nta kibazo. Duhuye bigaragara akagari ka Mutovu, umurenge wa Bugeshi. Ndashima kandi ndashima no kimwe nyakubahwa meya, umutima ufite abana ba Bugeshi ni beza, ugutangira amakuru ku gihe. Ndashima tubanye n'ingabo neza, tubanye n'iki neza, ndashima. Nyakubahwa meya n'abagabo. Guhera ku kagari ukamanuka kwa mudugudu, ukagera ku murenge, ukamanuka kagari, ukagera ku ndara, ukagera kwa nyakubahwa ya Repubulika. Ndagira ngo mwihe amashyi kuko muri aba mbere mu karere. Ikindi kidushimishije ni uko twumvise ko kubera gahunda ikomeye dufite umwaka utaha, ntabwo dushaka ibyatuvangira, sibyo? Umutekano tukwirindira agomba no kubamo mituweli de sante nk'uko mwabyemeje. Mu kwa kabiri umwaka utaha mu mezi 3 ari imbere ikaba yarangiye, sibyo? Icya kabiri, gatatu, ndagira ngo tubashimire uko imirima isa, sibyo? Mu by'ukuri mwamashyi, imirima ngaho tuzengurutse iratuma ba baturanyi bari gusakuza badakora, tuzabagaburira, sibyo? Tuzakomeza tubahereze ibyo kurya, sibyo? Kugira ngo hari batangiye gusarura, mbonye imodoka ipakira ibirayi hari irahari cyangwa nibeshye? Ni imbuto? Okay, ni byiza cyane, ariko nzi ko hari n'abandi batangiye gusarura muri za Busasamana, sibyo? Na butaka barimo barasarura, kandi mu minsi iri imbere mu kwezi gutaha kwa 12 turatangira tube dufite imyaka myinshi igeze igihe cyo gusarura. Aya ngo mbashimire cyane imbaraga mwashyize mu gikorwa cyo guhinga muri iki gihembwe cy'ihinga. Ibindi rero, intumwa ibwirwa bike ikabona byinshi, sibyo se? Kandi ijisho rya mukuru ntirizinduka riba ryagiye mubwire abanyamakuru, sibyo? Nk'uko mwabibonye umupaka waryo uri he? Hepfo hari munsi y'aka gatari, hepfo hariya turatekanye, tumeze neza, sibyo? Turagira ngo tubashimire uruhare rwanyu mugira no gufatanya n'inzego z'umutekano, ubuyobozi, hanyuma tugakomeza guteza imbere akarere. Natinze rero, ni ibintu bibiri tugiye gukora. Tugiye kwakira abantu nka 2 3 bafite ibibazo bishobora kuba turakavura kagiye, sibyo se? Turabyina n'abari muri Amerika babibone ko twabyina, sibyo? Kubera ko dufite abanyamakuru barabigeza hehe hehe kure kure hashoboka.